ndongorana itungira gora uwo mugore yanze kuba ndongorana itunge niba se ari ndongoro nanunge uragira ngo bigende bite iyo umugabo ari kugutunga muri ako kanya we nacyo uri gukora kugira waba ari umugore wundi aba ari umugabo hanyuma kuki muhuza n'ijambo ngo uburinganire iryo jambo riri ryo ni nabo nari nta buringanire bubaho ku mugore n'umugabo wundi okay byiza ubwo nimba ruko bimeze nubwo nako naba n'Imana ntago yabaremeye igihe kimwe arashaka umuntu se wori gushaka ufite ibyo mu ntawe ryo ufite ibyo mu ariko utari tayari kubisanyira nawe cyangwa utari tayari kujya gufata izo nshingano akabantu ko kunyibutsa ko naba mfite ubusambo kari ngombwa oya ariko nanone oya ani umuntu nawe yumva agifite umuntu izo wawe umunani yumva nyine oya nibyo agishaka kurya abana uvuze ko nyirugo yapfuye se ubu umwishi murizo okay budarabera kunani ushaka kugenda yuko namba imita amazi amezi ane ane mati none yari ishushagire mu rutoki nyine ihoramo ariko banza ari agatatu waje kayo tukaba tutabizi ihoramo nyihozamo ari umugore wawe mwari mumaze igihe kigari kimubana imyaka icumi mureba imyaka icumi ko yahoragamo ubwo nawe yari ishushanyije akuribuka ko njye nashatse umugore wanjye ufite inoti y'ibihumbi bibiri mayidiya ufite tuke bibiri bishyashya na nabitsinze ari bishyashya na nabitsinze uri umwe kofi ubwo ni igihumbi cya kera bibiri byari bitaraza byari bihari uzi nakubwira ko ari umwana ko yabyaye yaje kujya i Bugande gute saza kubyara rero nyine twarabanye tubana muri ubwo buzima twaga muri shambure tukeneye bikora nashizemo ikirido cy'ubururu kigenda bagamo nabaga kwa Marite mugeramo amezi menshi y'inzu rero biza kuba ngombwa ko batwirukana nyina ukagishoboye kumwishyura nshaka kuducira nyine ngo ishaka telefoni nubwo twagiye kwa mama mwitwaga mu mapiri tugenda kuba mu nzu y'icyuma nasabye ko nabyo nyine biraho noneho atari peri w'umurundi kazi mu mapiri ubuzima bugenda buranga burundu none agengeramo abantu amadeni n'iki byose ukajya ubona umuntu araje asohoye televiziyo mu nzu nyine umuntu akaza ndabyuka icyo gihe baje gusohora televiziyo mu nzu mabukwe yicaye aho ngaho ntabwo bayisuye mu nzu ahubwo njyewe naje kuyisohora mu nzu ngiye gushaka umukiriya uyigura ngo ngire ideni nishyura ndamubona nasaze neza neza yitabaza mama we tumugabanya abantu be yasaze tubyangize gute aza mu rugo ndebera narinjije ibyo amabukwe naramutinye narayitaruye nawe namucuruza asalamu alaikum aransubiza mpita ntera televiziyo mvugana n'umukiriya arayijyana kiriya mufite imyaka ingana 22 ibaze kuntu umuruta akaba ari bosi wanjye nuko uzi moya byo ntabwo bigendera kunoza 22 kuri 22 yawe umaze ari kutunza amafaranga oya ni ukuri ni imyaka mfite imyaka 22 ubwo wamaze mu bukene uri muhinga imigenda ntibara oya njewe mvuka 2002 wari utangiye kwigura irindazi The Choice Live turabashuje mwese mukurikiye The Choice Live twizere ko meze fresh cyane njye nitwa Philip Peter nkaba ndi kumwe n'ibyamamare hano kuri kamera tugiye kuganira nkaba nabasuye rero aho bari kuri set barimo gukora filime nshya bari buze kutubwiraho ndahera ku mukobwa ngira ngo barabizi ko mu gifaransa bavuga ngo icyo umugore ashaka ni Imana ibigishaka c'est que la femme veut Dieu aussi le veut ubuse nk'ubu urashaka nk'iki ngo twumve ko Imana nayo icyifuza urashaka nk'iki mukobwa mwiza cyane kabisa wambaye neza agasura kameze neza cyane ndabona rwose uswara abakobwa bitera na makeup ntibafate kiriya mantu urababona oya ntabwo ndababona hari umukobwa ukubitaho mekapu ari pibulisita yagica kuri radiyo avuga ngo dore ngo bagira batya ngo bakagira batya ntibifate irangira hehe aba niga bayikina gasura abaze bakinaga iyo pibulisita so ntabibuka ntabwo waba ubibuka hari umuniga wakinaga gashuwe pibulisite za gashuwe zakurikiranaga cyane uramuzi se wajya kuzumva nyine bavuga no ku maradiyo z'abagabo
Uya muniga se urabizi ko ari we nyiri radio na televiziyo yitwa Isango Star. Gashweza. Maya. Isango si umumerera. Ngenzo ahubwo mu kabo musaza. Umumere ni umugore we. Okay. Ni ugakera tugitanya gukora utuntu kwa mafilime yigeze kuza kudusura kuri tele nyine ndashaka kuko tuzirimo ko bizajya bicaho nyine izo bots ko zazaza zicaho nasanze ari umumeri rero nari niwe kuntu abaye gashuye gashuye rero buriya ni umuntu wa danje buriya gashuye afite n'indirimbo zagiye zihitinga buriya ushobora kuba utabizi ko ari ize zanyoni yari idunze agira yari inde imaga zapanaga ashuhe ni umugore cyane umugabo ni umugabo mani mukuru nyine ahubwo ngenze uri umugabo ko president yigeze kumuha igihembo wese uwo gashuhe nyine muri kuvuga kikize nyiri sango umuntu witwaye neza mu bihengo bya genocide nicyo kintu nzi cyamuhitinzeho cyane uwo muniga yakoze indirimbo ivuga ko ngiye kwibagirwa ko ari bunyicera urumva ndayibutse Imana ishimwe ivuga ngo ndayoboza kwidembera mbewe ndagwize ayo nziriganiwa urayize ari ntabwo muyizi iyo ndirimbo ndayizi ngiye ndayizi Zigana heza urumva avuga ayo avuga ngo abantu bahinganye imigende wese nubwa mbere umvisha izina ryitwa mugabo Justin cyane nubwa mbere enge nsanzwe ndyumva unigaba hehe n'amane n'umwana hari kiriya mufite imyaka ingana 22 ibaze kuntu umuruta akaba ari boss wanjye nuko uruzi moya byo nako bigendera kubonoza 22 kuri 22 yawe umaze ari kutunza amafaranga oya ni ukuri ni imyo mfite imyaka 22 ubwe wamaze mu bukene uri muhinga imigenda ntibara oya njewe mvuka 2002 warutangiye kwigurira irindazi aze ubonamfite imyaka nk'inga ko mnyivuzemo kayi bari bitekereze nawe nyine mfite nk'inga uzi ko umugore mwabyaranye ngo yatoye Museveni inshuro ebyiri siko cyumuse umukujije gutyo aho yaba benshi mani ngo yaravugaga ngo reka njye gutora ngo wera nanjye bazangira umunyagihugu nk'abandi cyokora ntabwo ndi mukuru cyane muyeho ibiri kweho ibiri ni 24 ubwo yaba ari 24 yaba afite ariko umuntu wari gukuramo imyaka yabayeho nabi agakuramo imyaka wa mugani yabaze adatunze amafaranga uyu ubuze imyaka umuntu yabaze adatunze amafaranga nawe mfite ibiri uyu yamaranye imyaka ibiri nayo nagirashika Tony wicare wiga ibintu kiramana agezeho ayamaranye ibiri gusa ubu ngiye numwe nayo nyine dukinyi two kudasabiriza ariko turi aduke tubona tumaze imyaka ibiri gusa mubona ngo nande twebwe abafana bawe bagukurikirana abanyarwanda be twese muri rusange imyaka ibiri wabyumvishe ni ukuvuga ngo umuniga mu myaka ibiri abashije kubaka etaje imodoka ya miliyoni 35 uhemba abakozi barenze ijana afite filime ziri mu za mbere zihagaze neza mu gihugu n'indi igiye mu myaka ingahe mu myaka ibiri ya kuntu niba meza filipita umuntu byumva ngo ni mu myaka ibiri ntabwo ari imyaka ibiri ni mu myaka itanu imyaka itatu yabaye iyo kubanza kubaka bya bintu ibiri noneho ibiri yo gusarura batabyumva ngo nivuga ibiri mumwe ngo ni itanu ya mbere yabaye yo kubiba iyo kubiba indibi yo gusarura ni imyaka itanu rero mbese noneho hari nk'abaniga mbanzi reka mvuga ba filime ab'ibiganiro tube twiririke
bose bavange uko ari kuri nuko ari mugiye kuvuga ubwo ni YouTube agiye kuvuga ubwo bose shira mushira mu muryo shira muri rusange abasore abagabo iyo kwataka ba filime gusa niko kuberekeza ataka ko tuzi ntago twebwe abanyamakuru bari turi ataka ba filime nani nataka abanyamakuru eh nataka ba filime wera gufataka ubwo ani byo shaka kwataka mu birekwa Nabo nakwirirwa nataka. Kereko era ibyawe n'iby'ikinyarwanda ngo umuntu uzazirundi. Ariko nakwirirwa nakwirirwa. Ariko hari abantu biba byaranze bro. Noneho hari akaboro ngenja ntakunda. Ugasanga buri muntu wese byanze bari kumubwira ngo mani ngo igihe cyawe kizaza. Ya ya. Ya. Fili reka nkubwire. Buri wese agira igihe cye. Cyavuga. Natwe ubona hari giye twaje tumeze nyine nka ubona babwira ngo igihe cyabo kizagera mane ibintu bikanga mu rugo bageje ruzigo rubwira mu rugo ngo bazi ko nageze kugenja mbwira mu kishuru ngo ameze amafaranga kujya kwigushisha kandi niri wamubwira ngo nagiye muri filime akanoma kujya kuvumesha mu rugo twa dutaka zuka amazi njya kuvumesha akanoma kujya kuvumesha nka byanga ngo njye kujya gukina filime akibaza ibintu niko mu bya filime bituma nirirwa musaba n'amafaranga ni ibiki ngo isayange izagera nanjye bambwira ngo isayange izagera si nkabyumva muri abasizi maze imyaka itatu nihiringa ngo isayange izagera iyo isayange ni iyi ibyo bintu bikunda kuvugwa n'abarokore aho isaha iragera igihe kiragera pe wicara ubizi n'abantu bose uri kubona bagafashe bafite igihe cyabo bakubiswe uruka ubona umuntu umubyeyi akagwa umwari agafashe igihe uri gucamo nako tuba twaragiciyemo ku buryo nta muntu igushaje kitaragera nawe nawe foshu nkanjye uranamvuze kizagera koko reba imyaka mbwira ni icyo udafite mfite ikizaho niki nimbwira icyo udafite ibaze ko nabuze n'umuntu mpuruku nta mugore afite oya ibyo bijyanye na kesi zo gushaka buriya na gushaka ni ubutware uravuze ngo Filipita ntago ari intwari ntago arageze ariko ibintu kiramana avuze nibyo ndaza kubwira impamvu ni icyemezo gute bivuga ngo koko n'umuntu yaharanditse ngo aho gushaka ni byiza bikaba byiza kurusha wita bikoze bikaba karusha wita bikoze rero gushaka uvuga ngo mfashe icyemezo cyo gushaka mpana uko uba wiyemeje nyine mbere na mbere imihanda uyitaye ugiye gufata inshingano ugiye kubyara ari yo umuntu aba yumva atarageza igihe cyo kuba yumva ko ari umuntu nyine agomba kuba amugomba mu buzima bwiwe cyangwa se inshingano y'amafaranga mu buzima bwe akavuga ati kame nitunze aho ngiye kuzana umuntu mubabaze kuko narabatayare ndacyakira ino mihanda akaba biretse akaba n'undi rero avuga ngo njyewe imihanda ndayihaze reka nshake kimwe n'uko ari n'abashatse bibatunguye n'abashatse batabishaka ariko undi bagashaka ariko umuntu gushaka cyangwa kudashaka ntabwo umunyenge avuye ngo ntabwo ari gushaka arashaka umuntu se wowe uri gushaka ufite iby'umuha nawe igihe ufite iby'umuha ariko utari tayari kubisangira nawe cyangwa utari tayari kujya gufata izo nshingano akantu ko kunyibutsa ko nawe mfite ubusambo kari ngombwa oya ariko nanone oya ari iyo umuntu aba yumva agifite umurizo w'abantu umunani yumva nyine oya nibyo agishaka kurya abana uvuze ko nyirirwa yapfuye si uba umwishi umurizo ok budarabera kunani ushaka kugenda iyo uvuze ko nyirirwa yapfuye si uba umwishi umva ibintu nk'ibintu uba ukoze bro kurya abana nono si umurizo imana imbabarire nono wibaze nk'umuntu ubushyirwa mani ntabwo ibyo mboro bari ni ukuvuga ngo hari abantu singubeye umuntu ujya gufata icyemezo cyo gushaka my dear uwo muntu nyine sinzi nyine ngiye peti ndabishiramo abantu batari bavuga abantu bakakwataka ngo ehe ni iki nawe nkuri cyo ya ariko nzi ko umuntu ufata icyemezo cyo kujya gushaka aba ari umuntu w'umugabo aba ari umuntu w'umugabo pe na rega ubugabo ntabwo ari ubwanwa ntabwo ubugabo ni ibikorwa asekira amako hari abo ko hari abo jori yavuze bafata abana b'abandi bakabera inyana zimbwa ni dangerous wewe nkuvugiye ibintu oya ihangane shatoni yegereza akamikoro ntaba ndenganya nta muntu n'umwe nta muntu wakubera inyana y'imbwa ko bigukozeho cyane se nuko nzi abo byabaye ariko si njye abantu kutafata inshingano ntuzi ko umuntu ari umuntu ubwo yabaye imbwa gute
nyene ubwo ubwo se imbaga bamuganike moka ubwo bamugeranyije n'umusega hari ariko aya nanone ariko nyine ibintu ubudafite uburyo wabivugamo kavuga mu ndi buryo kugira ngo basi umuntu akumvishe ubunemere bw'icyo kintu ya umuntu nyine ukabona nekereza ko umunyana bw'imbwa ari nk'umuntu ariko hari abantu baba barutwa n'imbwa nanone kuko imbwa yiramoka yirukankana no mujuru wait uti gute nje nizera ko nk'umuntu buri imbwa imbwa iyo wayubashye irakuba iyo wayesa urukundo kwereka urukundo imbwa ni cyangwa kintu ushobora no kurwara nayo ikarwara wapfa ukahita mubimenya nyine ko ari umuntu wapfuye waho ngaho iragenda ikaremba nawe rigena no biba ngoma ko yicisha inzira kugeza ipfuye nje nizera ko nk'umuntu nk'umugabo uba ukubita umugore wiwe utaha yasinze utagira inshingano mu rugo abagabo ushobora gusanga mu rugo adashobora gusigayo inyama kandi mukabarakirwa gurira abagenzi be atazana umushimo kandi mu rugo arekurya ibishyimbo bari no kubirwangira sibyo abana cyangwa atanasize na rasiyo yes ushobora gusanga ahubwo ari abagabo ngewe nzi ntabwo ajya agasiga iposho agataha akabaza ibiryo kandi nta posho yasize ati ni mwatetse iki mwatetse iki kivuye ngo ngira ngo fasho umuntu yaza akabaza iposho n'ose arambye ngo n'ose umuntu yabasize inoti y'igihumbi duhaye ishumbi 43 akaza kubaza iposho mu noti y'igihumbi gute ni nkaho tubura nkaho atayisize uri kumva kandi umuntu akamusanga atashye yasinze nta kibazo hari isansi ruburamo ufate ukarasa mu muntu ukabona nyine niyo mpamvu rero yavuze ati hari inyana zimwe kuko hari igihe areba akabona nta kintu yabita nyine umuntu nk'abo ngabo akabona nyine ko nyine sha ariko nimbwa ari imbwa y'imana muze nk'umuzungu wifite imbwa yiwe akunda ariko njyewe ibintu namukora atasize nk'iposho agataha abaza ibiryo ndi nk'umugore we ntajya negura ibisorori birimo ubusa nkabishyira akagira ngo ameza arateguwe yakwarura agasanga harimo ubusa oya we wapi washyize mu mucanga kikabyarura wese ko bayakoze ubugome yasize umugore n'abana ntarasi harya wowe urubatse ntago nubatse ndisingo kandi kiramani ngura muruta kiramani ndamuruta ibaze kuntu nduta kiramani akaba ari bosi iPhone yagira minutes eka kiramani yagura cumi na kangahe iramutse namenetse yagura nti ntago imenetse ntago imenetse ifoto ya madamu ntimeneke siko muri aya ngo wari wateye agakanta nawe hato nakurebe ni background kubera ari inyuma bambaye ibintu bipika niko kiramani ni umuruta shakiramani baze kuntu muruta akaba ari na bosi wanjye urugo rutababaje wumve n'ibintu byose amaze kugeramo hariho n'urushaka afite imyaka 22 nkagira 23 ubwo si ubwo none se ibyo bitekerezo nibyo niba ari umwe iyo sanze nyine ubwo se wowe ko wakuyemo iyo wamaze ukennye ubwo wakuyemo iyo umaze iyo wakuyemo iyo namaze mu ishuri niko ngaye baze kuntu gukora ariko ikiramani ibintu avuga nibyo baze kuntu njyewe nagiye muri sinema kera ibyuka mu nzozi hajya 2021 se waratangiye gukenara urandota cyangwa ukuyemo iyo wamaze kuko navuze ngo maze imyaka 2 ashobora kuba ari ibyo yagendeyeho ninjiye muri sinema 2021 none ubwo sorumva atanduta muri covid akurusha muri sinema ariko mu myaka ushobora gusanga ushyizemo iyo wamaze nta mu ubwo cyose dushyizemo iyo namaze nta mukunzi oya nta ntuzuzi harya cya kintu wavuze ngo kiba cyarananiye umuntu n'ikintu wavuze mu kanya ngo umuntu ashobora kudashaka ngo kubera iki cyamunaniye icyo cyawe umurizo cyangwa niyo wamaze utazi ntuzi uwo murizo muranyibase
nubigire person bro nubigire person washizemo iyo twatanganye muri cinema nsanze yarananze ariko ikintu kibabaje baze kubona ari boss wanjye nyine nzi ko birababaje birababaje urumva naragutanzemo oya no kugenda kugenda mbere siko kugerayo kandi Tony muri ya akazi kose iyo uzagakora uri kujenjeka sinyanyina n'amahirwe bibaho mu buzima sinyanyina n'amahirwe kuko amahirwe azari mu buzima ako kantu kamahirwe kambikire turakagarukaho ahubwo nari nyine mu kambikire hano turaza kugarukaho menye kubaza Tony kubera icyo uri singo uri umukobwa mwiza ari naho twahereye kuri gashuhe tuvuga ukuntu naka makeup kitera kagagufata nandi mungiye kuzana urugero rwa gashuhe ukuntu bajyaga batera ibirange ukabona ntibifata kunzo akaza kumwereka ati bagira abarya bakagira abarya ati kumbe ntabwo yari wowe bya bintu wateraga sirange kwa ka makeup karagufata umukobwa mwiza kirya mama ndebero rebe mwana si cyuke ne bano ngo rebe senyo bose se shara bibona busa nasanzwe ndeba we umukobwa si mwiza witwaga gatari ubwo nk'umugore we yaba yitwa gute akosha muri abana babipe nago mwaka byapo bigeza aho pe yigeze gukubwira ibusa yigeze kuvuza na publicist yigeze gukora bakiraga publicist kabisa njye publicist oya publicist njye nakoze ubwo nk'umugore wa Musoni yitwa Mukamusoni Mukamusoni eh mukakirama mukapit Mukaka rutari rero mukaka gatari wa gatari mukaka gatari eh ko mubisetse mukaka gatari birasekeje nuko ubutare nyina rubuno no kubera ko nyine tuba dukomoka ibutare eh ndabinyobeye abantu b'ubutare barasekeje nibyo washangwa kureme ipana Oya. Ngamva ha bigaruye none se ubwo ukavuza niba mfite nyashi ngo azandike script mu kinane wakuyemo ipana kugira ngo nyine ngaragare wayikina se wayikina nta yikina kubera iki se nawe wayikina yakuyemo ipana rega gukuramo ipana ni kimwe mwe mushaka kuba mutekereje ko gukuramo ipana nzaba nambaye ubusa ngo ubwakuyemo tugazanga afite intori y'ubuno aya za ndumugabo arabantu bagira inuzi he kanuga numukoga mwiza ariko kandi afite inuzi yewe bireze bireze reba akoreba n'umuntu ngai base ndumugabo reba uri kiza gutya ni iki ubuze bugira gombi gifite fito morizo harya ukaje mugiye uzimugiye kugicyana ugasanga murizo.com nibyo nubi kubayo ntago byamba nibyo bitakubaho ntawe mfite rero kuki se bitakubaho bitakubaho uzo umuntu byabayo foshu ngewe se zo gahunda ko najya nzijyamo ziki ako nayebo ikintu ufite cyasafuga ko njinyo tajyajyamo bwo gukoza abana mapana eh nazo ujyajyamo ubwo dakunda abakobwa ubukunda iki muno mesa ibintu byateye iyo umuhungu adakunda abakobwa bakunda ese yeze mvuga ko ntabakunda byo kubakuramo amapana n'ibyo ntako ukuramo iki ukuramo iki akuramo amasuti yoga amugani bayikuriramo bakuramo ibitekerezo eh baze bakikuriramo no kuvanga amapana rero bayakuramo wagakuramo amasuti Oye. Ngubwo naragaye mu izina rya Estoka Satani Imana mbabarire. Cyo mfana fanta rero umuntu azimwe azishiramo. Ubu gashize. Nase kutanywa byeri cyangwa umuki. Ariko fanta urabizi ko ari umu producer wa Danje. Eh fanta. Wumvite kashi yanyi atakishijwe sha mu ndirimbo. Yavuze ko iki?
Ngari mpamvu ubukwe ngo barayamaze. Abana barayamaze. Ngomeze ubukwe ngo barayamaze. Cyane hande ti ugitega moto ti uratinyuka gatega moto y'icyatanu warakoze ubukwe bwa miliyoni 60 harya. Ugishimira mitsutsi. Karaka atake katumye wizingura icyuma. Akahe katake. Kavuga yuko. Shamenya baragasohoye iryo joro kiramana akabugacya kuri modoka. Atake kaize. Kaka nujye gutega moto bakakubwira ngo iremera ni 15. Eh. Oya nako karaka katumye nguri modoka. Ni. Urumva modoka nakabaye nayiguze kuva kera. Ariko namanaga nyine idakenewe. Ngiye nkuri ikintu mugiye cyanyacyo. Mugiye muri akari ko gikenewe. Nza gusanga nero nk'urugero ngo ngo twaje gusutingira hano hari amba afite abakinyi bagera mu kwese bagera mu 15 yo mu 15 bibuze at least 5 muri bo ntanye ubwo ndimo modoka ijyamo 5 byo tujana ni 2 cyangwa 25 numva tuba dusevinze 10,000 no gusubirayo ngo bibaye 20 kandi nagi modoka yanjye yanyweye amafaranga kandi mwaje neza no mumvura mukaza neza mumvura tukaza namuyaga kandi kuva Norvege nza hano nanasubirayo nkwa birindwe oya kwitangwaza ndo nagi modoka yanjye nkwa birindwe nka saving ibyo 13 ibyo 13 nimba twarazaga hano nimba mu kwezi shooting inshuro 20 saving ibyo naho saving 15 ubwo urumva ifata ibyo 13 bikubye 20 byahita biba aya mafaranga yakubye n'umwaka n'amafaranga nsanga yarasohokaga ari menshi cyane ikindi narukuntu umukire yambyiranga arashaka bikabunwa nk'umudeshi modoka cyangwa ngo n'umuryango ngiye gusohoka tujye gusuranga amabuko tujye gusuranga n'ukuru wanjye bigasaba ngo modoka y'70,000 ngashiramo essence ikabindwa y'80,000 aya ni ibyago kamerika gufotora ehe rwo bagabinwa y'80,000 ngo n'umushoferi hafa ngo guko wena na pe ntago waruzi nawe akahita akora iki nakabagiye aya mafaranga nayo iyo baze ntago umukwezi waboneshe nk'ibyo urajya gusura muri family cyangwa murasohokanye n'abana amafaranga yose nayo yakuzagira cyane ko na mbere turanabyumva hari n'ukuntu family itari ukwibuze ku buryo burofije ehe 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 unaga ari iki cyana cyahigukuyemo urumva nago nakinda nambaye imitako ko muri filime mba narashaka twari turimo tuvuga ngo ama side chick urumva abishyira ku rundi rwego hari umukobwa ejo bundi wandikiye umugabo ufite umugore aramubwira ati bebe ndabizi ndi side chick wawe akugabanya nawe uburyo posting umugore wawe Yako byabiye abashi ifite ufite nk'umwana urya ku ruhande ukicara pose umugore wawe bya sinzi uwo mwana ariko buri abagabo rimare bazabiretse ubundi bakajya baposting abana ni baposting abagore kugira ngo za side chicken nazo zisanzuye ni mwana ariko zikuburi kumwe n'umugabo kandi buri umugabo iyo agiye kwa side chicken spending ayo time ihagije oya nigiye rega stati mara amasaha 28 aragiye rero ugashiraho n'umunsi ejo uzajyayo ukajya n'undi kakiriho akigatisha gatondo ari ryamwe mu bituza akabakabonyo kumva ari imyoje to nireba nk'ubu nka kiramani yaje wawe afite nk'iriya foto muri telefone n'umugore we birabe bolo nago byabikuba ingi imaze muri bari imyaka ingi ntago ngiye byabimbangamiye ariko imaze ubwo keretse niba nawe afite za side chick aziwe ingi ngerega no kuri free ya WhatsApp bigomba kuba ari ifoto na madamu kuri IG zanjye niyo biri kuri TikTok niyo biri we n'uzubwo wabicikira he no rero ubwo side chick amasaha yose muri kumwe akaba yambaye n'impeta mwaya mujya gufatira mu kiganza ukibuka ko ari Maria ntabwo ibyo bintu byabijenanye ngitubwe izo kuri ntabwo ibyo bintu byabijenanye urukundo urugero se ndi kukubaza uko ubitekereza ubitekereza ibyo bintu bikubayeho urumva gere byawe bibangamye wese niyo mpamvu yayikuyemo oya yayikuyemo ko yarari marakina none ugira ubyemere bazi ko yaranyishushanyije ko wagira ngo harya ni umuganga habiki ku basilamu suna sidije hano bazi ko yaranyishushanyije baza ko kiramane nana sidije agira oya nana sidije njewe nako ngomba kwigira akundi uri umwisilamu uri umukristo nuko zaganga hasi gusa ari umusilamu urumva nyina nari umusilamu ejo ngakina ndi igaraga kandi n'amakontinuiti
ubu naba narakinye nayigaragaraho nkatangiye kugukinya iri hose byagoye ariyo maze igihe kingari cyo wambaye imeta nambaye imeta maze amezi ane shahane mati none yari ishushanyije mu rutoki nyine ihoramo ariko banza ari agatatu waje kayo tukaba tutabizi ihoramo nyihozamo ariyo umugore wawe mwarimu maze igihe kingari cy'umubano imyaka icumi muri iyo myaka icumi ko yahoragamo ubwo nawe yari ishushanyije imaze amezi ane imaze amezi ane yishushanyijemo oya imeta imwe ishushanyijeho nyine bakubajije imaze amezi ane nyine kwishushanyijeho barakubaza madamu madamu mumaranye imyaka icumi none se ko mumaranye imyaka icumi nayo yishushanyijemo oya cyane n'icyo turi kuvuga ku by'imeta imeta neza twe tuvuze iki niyo turi kuvuga nibyo natwe niyo ariko mwumva iki iyo ni inyo mbya mvugo inyo mbya mvugo iyo ngiyo uti gute ikintu turi kuvuga hano ni yishushanyijeho ntabwo yishushanyijemo twari twibeshye muri iyo myaka icumi mubazanye ubwo ntiyishushanyijeho cyane ntabwo imyaka icumi ariyo yayambaye mu mezi ane gushaka kuganisha nahumvishe wari utarayimuha tujyeyo naho wari utarayimuha nari nayimuha ngo ayumve mu myaka icumi yari atarayimuha umwana yavuye ubwo ni uwawe tujye gupimisha adeni umwana umwana n'intanga barazigura ariko hano hirya ugenda ukagura tubwire uko afite ahantu yazigurishije ngira mbyara mbyara niba wari utarayimuha mbyara ni ukuvuga ngo mu myaka icumi mwamaranye wari utarayimuha uyu muhaye mu mezi ane impeta njye nyuma y'amezi ane ahubwo bari abantu bamugana ibiti uzacunge nawe wasanga tuzaba dusoma igipapuro cyawe iki cyaha umwanzuro w'urukiko bemeranyije ko etaje ayigumana cyangwa aragenda kuko nta musaruro niyo nasanga atari abanjye simbizi rero nshobora kuvuga kano kanya wenda nanjye bimbayeho ariko ndi kuvuga ibyo ndi gutegereza kano kanya tutagira umburemenga ngo byari ibyo bivugishwa ariko ibyo ndi gutegereza kano kanya abana ndamutse nsanze atari abanjye kandi narabarize umwana yari aturutse mu mezi angahe murira nyine umwana azi ko ndi papa we nanjye nzi ko ari umwana wanjye foshwa n'ubundi ntamurira nuse ko umuntu afata umwana avuye ku muhanda nyine wakamwadopta akamurira kandi akamusigira imitungo none ubaze umwana uzi ko ushobora no kuzana ushobora no kubyara umwana wawe nakubaye kuruta wundi wafashe ku ruhande wadopta rero ushobora guhita ufata umwana ukamuha uburenganzira n'ubundi umubyeyi ntago ari ubyara nturera kuko nabigiye kubyara muri iyo ntuza yawe muri izo ntugezeho harimo miliyoni z'abana urukumva rero ntago ari uko wababyara urabizi ko umuntu urya izawe uzagutesitinga wenda turabyemeranya uburere buruta ubuvuke foshwa njyewe umuntu yarandeze umuntu wandeze anduta umuntu wambyaye kuri njyewe oya n'ubundi niko biba bimeze kubera ko kubyara ukajugunya hariya ntawe byane wambyaye ujugunya hariya umuntu arandeze ngo uwo umurushije agaciro ukoma gute niyo byagenze gute ntabwo bishoboka rero ini kesi ari ibintu reka tutagomba kujya twiha abantu hari kesi nyine n'ubundi ugiye kwiha abantu hejuru mubyaza undi umwana n'undi mutungo nonese wowe ko nanone ushobora kumutera inda ukagira ikibazo undi mugabo akazamukurira si nkubaza ikibazo umugore wawe uramutse umuketse ok hari situation yabaho ugapimisha abana bawe ade yabyemeye mu kubera mu kanwa nyikwizwa ahubwo mbaza ati waba ugiye kubapimisha nibyo ngo waje aka kanya nicaye mu rugo urakoze ni nayo filime kwanza turi kuvugaho nayo filime turi gukora urikumva njyewe mbambana n'uyu tubivuge cyangwa n'utitiza mubivuge filime unabishanye nayo mpamvu ubizanye nawe mbambana n'uyu dufitanye n'abana nta kibazo dukundana rwose nta kibazo gutaha mu rugo akabanza akaza umugabo w'uyu nguyu kumva mu bana ntabwo ari abanjye baraba uwo mugabo niba ubaza agateye inda ni iki ngiye nibwira ko mbyara kumbi na byara urikumva umugore we barabivumbuye
ariko nabyara ubwo rimaje kwa muganga akamubwira kare muzima bese umugore barabivumbuye kuri niyori niyori ndatewe barugukanya nakiramani niyori aje urumva tabari mu rugo bamukorera akazi boro ko nibimeze umugore we tumana igihe tutabyara yarangiza akabyibazaho akajya kwa muganga akamubwira kare muzima akabwira ko umugabo byanze bikuza ikibazo kiri ku mugabo akicara kuvuga ati sununu mfate umugore wanje umugabo wanje mubwire tujye kwipimisha aza gusanga atari muzima kongi nashanze ni muzima nasanga atari muzima byaze bikuzara tabona ko atabyara ahite atandukana nanjye kandi gutandukana nanjye iyi mitungo yarabimvuyeho ndabigenza gutakira umutwe yuko agomba kwiterisha inda ku ruhande hanyuma akambwira nyine kandi ibyo byarabana cyakwandu nyine maze ndinga abana nabanjye umutipa kurano no biramunangira kwihangana nyine kundi kumurira abana aba amaze kubona uducere nabyaratangiye ari imbwira aho ngaho narakibonera kuducere twako turaho ngaho tutari kana n'umutwa ari byata akumva ko nawe byanze bikunze nawe muratagomba kumurira abana agomba kubirerera intambara sase kuza gukura abana be mu rugo nange kunyumvisha kuntu abana tari abanye noneho nange ibintu mba mbyumva nta wumva nyine singenze kwibisha ngumve ko abana nabyara wenda kunyumvisha kuntu abana babiri bose atari abanje ngarabo undi muntu iyo sanse yo kwivana n'iyo kibazo noneho ikintu kibe kibazo ni kiri rero abana nubwo nyine babinyerika nyine katarabanye nkabibona urukundo mba mbakunda ntabwo mba byumva ahantu hose mfite icyubahiro cy'ukundi papa runaka ari cyo byose kumira rero ngo umuntu wayabana ndarwana umutipe nati turicara rero kubana abanye nanjye turicara kubana nyine niyo nambara turimo saa niyo filime turimo muri filime ya so ubwo ni ukuvuga rero umva ubushinzi muri iyo filime umugore wawe ko hari undi muntu nibyo nakubwiraga rero uwo muntu byaterwa udashe mu rugo nyine nkaza ngasanga umugabo uri kuza yita abana biwe gire yakamijije nkabana n'umugore afite isoni kugira rero iki kintu gikore mu nzira byangwa ko turapimisha abana ngo mu purivinge ko ari abanjye cyangwa se ari abiwe rero ntabwo nagwakera ngo nagwakumisha adeni byaterwa ahubwo none se uramutse usanze atari abawe imyaka uba ubareze wa giving up bazi kuri papa oya njye ntabwo nshobora kubirukana nyine ngo mugende ariko uko mbona tona ashaka kugusubiriza oya ako kanya nyine yaba shoki nawe imyaka nk'irindwi cyangwa icumi uzi ko abana ari abawe nyine yarwara agahinda gakomeye ariko nanone ntangiye ukuntu nkunda nyine abana byangora kwakira ko abana nyine bavuye mu buzima bwanjye pe wenda ushobora kuvuga ati papa wanjye nabajyane cyangwa se nimba ari ubajyana cyangwa no kuvuga ibijyanye na sitori yacu batazumva nyine uburyo ishobora kurangira ashobora kuza wenda nkavuga ati nimba abana bajyanye nakumfite abana nsanze atari abanjye navugane no madamu maze kumenya ko abana atari abanjye nsobanurira kuko njye sinshobora kuza ngo nsange ari umugore wanjye n'ubu yari kunca inyuma ngo mpite njyaho ngo ndwane nanamukange murangize ibyo murangiza nanabicira umuntu uzanye se uko ubivuga nka byakubayeho ntabwo ntabwo birambaho kandi ari filime wabwirwa n'iki cyo wakora kandi ari filime no ntera nkicara muri saro ikintu cya mbere maze umudamu kuko ariyo uhubuka hehe uciye inyuma kandi ariwe watumye umugore wajya guca inyuma ni umuhaza ntuhaha kuko njye mbona mbivuga umugore wariye neza wahawe keya wubashwe warongowe neza yesi wumve ngengwa nibyo oya ariko nibyo neza ni gute se Tony nyine kumurongora nyine akanyurwa akarangiza oya ese yumva yataha akanyurwa uwo mugore uko byagenda kose n'umufata wowe uzi yuko ntacyo utakoze muri ibyo bintu nkubwiye azaba ari ingeso kandi Tom Cruise yararirimbye ati ntibanyurwa baranyurwa ubwo batanyurwa n'abiwe cyangwa se abo yahuye nabo ntibaririmbye ni rubanda nawe ndetse abagore bo ntibari muri rubanda oya ibyo ngibyo ariko reba nkawe w'imyaka 23 igize shangazi hano mu kiganiro ukavuga ngo umugore ngo ugomba kumugira utakagira ate akarangiza none se kuba mfite imyaka 23 nayisumbuye se na amashuri ni kaminuza akarangiza nyine kaminuza Tony ako kantu wakunga umugore ugomba kumugira na doktora byose none se urangije urabyumva ubona impamyabumenyi none se hari umuntu wari warangiza ngo nibamuhe impamyabumenyi urangiza ute nta mugabo ufite
Uri singa ubwo ko turi mu mashuri na filime ni mu mashuri none turi mugira mu rugo rw'ishuri turi no muri filime turi mu mashuri turi mu rugo cyangwa turi mu mashuri kwanza tugaruke muri sinema aho twahereye tugaruke muri sinema nase no bwa mbere wabumvishije umuntu ubyibuze shangaza ubyibuze umfite ideni usoza amashuri ute nta mugabo n'umukudu ndirije ndirije hano basigaye bafite uburyo bagira ntabwo uzi ko se haje ikoranabuhanga siri imbere ahubwo abantu batarakora umutwe aho turenye ngo ubyibuze abantu uko binameze niyore ntagazi ko amaduka yafunguye kino kiganiro tuba tunigisha 90% y'abakobwa bose b'abasirimu nawo unifite yari mu rugo umusirimu ariko uyu wenda sindamenye ibyo ushaka kuvuga urabona ko uyu mwana ari umusirimu urahere nkubwira reba sha inyese mfite akugahere na kari kuzureba ku ka make up reba ukuntu tutwohejuru y'amaso batwita oya nge ndashaka kumenya icyo ashaka kuvuga impamvu mamwe tumabaho kuse akabona umuzi amaze 20 afite impamya bumenye iyo mamya bumenye arayifite yasoje amashuri eh abakobwa se baba siri mu 90% ntago muzongera kubavunira ubwongo ibyo kwiye mwe mubima na mukobwa ukimwa ubuse ninde ubwo se ninde muhungu wima afite no agiri ho huma yaragiye kukongorera asaga turi mu kiganiro bafite n'uzigize mu rugo bazifite bafite abagabo bazanye babo baguze hari abagabo bagurwa ngarashaka kuvuga se n'uzara ari cya kintu nabonye Brian afite indi hari ikintu bigeze kumusura mu rugo arabereka eh ngo yigishirize abana kigikize kikibuno se oya cyanuza kimwe byari bambika nyenda kuvunuza ku maduka harya imbwa ibifite imbwa ibifite umurizo icyo Brian afite umurizo w'imbwa oya hari ikiboro mani yaberetse mu rugo ngo ikivuge rega abumva bumvisha abyo abenshi akumva bene cyangwa ni igikokombe namwe rero mujya mu bintu byinshi abumva bumvisha ni ngombwa mujya kuvuga ibintu byose yewe gatoni none se ubyumva gute ko amashuri yarangije dusobanure ndoze ko kombre ntago zikorwamo salade ubwirwa n'iki ko amashuri uyarangije mba niyore salade salade irasetsa koko muri kokombre bayikoramo salade date wowe ubyumva gute amashuri yarangije ubibwirwa n'iki wiyumva ute kugira ngo n'umuntu uri hano hanze amenye ati we na ye nararangije cyane arasibiye cyangwa gusubira mu ishuri nkiga hazakiramane samaze imyaka 10 ane yubatse urugo arigisha kanini yubatse barya salade koko yego ra yo uzuko ibyo bintu arigize iyo wize muri Kiste University cyangwa Makelele urumva usoje nyine urangije amashuri urumva umeze bigenda bite nyine ubu ari umuntu hano urumva uruhutse uba wumva utuje muri wowe kubera ko nyine uruhutse kuzinduka kare ujya ku ishuri urumva gutaha mu rugo ukagura ama etide yego urumva ni mu ruho nyine w'amakaye uburuhutse yego so nyine urumva ubumva uruhutse nyine iyo yasoje tuvuga ngo abantu bumva ubunaniro wese mu mutwe mu mugongo mu maguru ni umunaniro se cyangwa uburuhutse biga biravuna kubyuka saa 11 none se wajya imbere ya kamera ugira isoni kandi njyewe mbona amafaranga kubera ko nagiye imbere ya kamera ndabatamo se bukiramane se yabonye amafaranga kubera kamera ntabwo duheho dutemo sibyo fili ntadutemo ntabwo twavuhana dusize gutyo gusa turashima imana buriya twe tumeze nk'abakiri muri introduction ubwo sinzi igihe turi gukorera ikiganiro kuko twatangiye tugaruka umukobwa usa neza uri kumva urumva wenda turatangira tunasoza umuvandimwe witabye imana yanga niko yavuga ngo tugatangira tugasozera Tony ubundi ni muntu ki kiramani turamuzi muri my heart urumva tumuzi nka niyori tumuzi mu bintu byinshi ubundi Tony
Tony ni muntu cyagaruka niyo ari ko bazutaga kuna. Ngenda wakamenye mane. Tony se Tony no muntu sanswe to. Se babwire babwira abantu. Tony no muntu sanswe. Nange ndasanzwe ari kubwo turi kimwe. Muntu sanswe. Sinzi baranye mutamenyere muri sinema ariko banza. Iyo umuntu ari umubosa ariwe bamenyera cyane. Ukina muzihe n'izihe. Enyishi. Nahereye mu nzozi. Njya muri Bamenya ya Pascaline. Njya muri Bamenya. Njya muri Love is Blind. Nyina The Visitor. Nyina Adam na Eva. N'indi ngiye gusohorana na Kiramani. Urumva rero kuri mu kazi. Cyangwa azaba atagihari. Agiye hese kandi. Urenda kumwenda kugira iki? Yabonye visa. Yabonye visa. Ndomewe. Niba ukuntu akuri buriya mukobwa, reba ijisho kuri. Oya naje. Mureke nyuma y'ikiganiro ntagaranyira. Nyuma y'ikiganiro ntagaranyira. None se wanyica imbere y'ikiganiro ahubwo. Ayo no exclusive amakuru mashya. The Trace Live Kiraman afite visa. Wenda si ya kubwiye filime tujya gutangira rero se bafite visa tujya gutangira filime. Kandi uvuze ati ari yo ngiye gukina na Kiraman n'abagihari. Hoya ashobora no kubivamo rega. Bibikimvamo nyine kandi. Iyo filime ashobora kuyivamo akayereka kagame yindi. Nakakomeza my heart. Erega my heart nayo niyoroshye. Na niyore niyoroshye ari niko yitwa niyore cyangwa ni ibanga. Ko wagiye utangira ibintu rebosoze. Ibiki se? Kandi ubwo wasanga ushobora kwicaza umugabo ukamubwira ati muze guteka ibyo mutari buhije. Ushobora kuba adahari da. Ariko uri kumwe n'umugabo agateka ibintu ntabihishe wabigenza. Ibiki se yaba ari guteka? Ibiryo se? Nakomeza nkabiteka. Ukihishe. Nge sinzi guteka. Ukihishiriza. Ntabwo se umugabo yajya guteka ndi he? Ukeka ko warusha umugabo guteka ze? Gutera n'ibyo ateka my dear ntabwo we warusha umugabo guteka hari ahantu ariko polisi se ari nko gusonga ubugari yari imvange yari umuceri yari isombe ari gucucuma ari nko guteka bacucuma nakoza fufu yo niyo nzi bateka bacucuma niyo abagabo eh none se umva bayiguhaye inye Isombe se visa. Ese visa yiye mane bitatubigije rwose. Na se kugenda na visa bihuriye. Ari ijambo visa twabuze mu cyose. Na se ubona agiye kugenda ubu. Mukanya aragenda arafana atahe. Muri America. Hoya. Eh, agro. Norvège. Aje se wi mu cyose Norvège. Eh, ni mu cyose Norvège. Hey, nza kunde bahagira ngo kare kunyishije isho nabagihari nyine wumva iyo filme ntabwo ndi ibyo tubyita kwisama wasa hari filme tuzakina nk'amezi nk'umunani hari filme muzakina agende tuzakina nk'amezi nk'umunani agende erega byanashoboka ko twajya gukina no mu kindi gihugu none se ntago mubizi ye kugita iki cyangwa n'umuryango bazajyana ariko bagiye ntiyanjye nawe icyo tuzi icyo uzagera nindi twamenye aho uzajya ufite gahunda none se ubundi azaba hadatravelinga iyo yose hari ikintu cyose ngiye kajabune nari nagiye ubu sindi hano wari wagiye hema nagiye gusuhura abantu hehe nyine niho nkubajije imahanga mu mahanga he I Burundi cyangwa I Bugande uranye igisenyi igisenyi harega abantu baragenda cyane baye icha yugurugo eh baciye bayugurugo yushitse irugurugo eh baciye bayugurura eh aho ni fresh cyane ntacyo ubwo tuzaba tumenya wenda ikigenda naho kigera gusa icyamakuru dufite nuko hari igishobora kugenda uzajya no gukenera rwamagana ariko kuse kuki wumva kare urinda kuvuga ngo nta byayo nibya ukinifukuza Rwanda nitakwenda rwamagana eh yandi kibazo se ariko rwamagana naho hari mu Rwanda bari yatweretse impetano yishushanyije nibuka story y'umupeti mu petit sera moje ati wacyara we fa kiraza
gukubera icyo usigayirirwa ugenda uhengamye icyana kiti papa aho kuva wangurire ya bage y'ishuri ati ngeye arirwa yambaye ati nsigaye ngenda mpengamye bage yarampengamije nuko isara kibaza tuzigiye maranye na nyoko nkaba narahengamye akasha mwegerane zanye Reka tugaruke njye impamvu nakubazaga ngo ni muntu ukina ashaka kumenya kuri career yawe twayivuzeho amafilime wagiye ukinamo nta amafilime yo nari muri sinema mba ndi muri church yo nari muri church mba na hostings usengera hehe muri ziri Nyamirambo kwa Sultan Niko kuvuza akantu ko hostinga ejo undi nabonye akantu ka All Women Together aba host bose tuziranye Baba iki niwe bari bibereye ni wowe ntabonye nje ntago nari imari nyine dore saraboro na haba Kristo cyangwa nabatera ba Kristo na abantu bose mubikize All Women Together ntago All Women Together tera ne kiri kubera ntaguyoka Nicyo njye amabagore gusaza. Ariko umunsi ugera bakitoga. Bakinvitinga nabagabo. Minyoni uramuzi? Kwa Minyoni. Minyoni njanda mwumva. Umva ari umuntu ki? Pasteri kazi. Pasterine. Nshuti y'abagore. Nshuti y'abagore. Yeah. Ariko hasengera abantu bose. Ufite izihe nzozi muri sinema? Zo gukora sinema yanjye. Kores uruganda rwawe kandi gukora filme yanje nyine bwite ubuse iyo mugiye gukorana na Kiraman ni yandi ni yawe ni ya Kiraman ya Kiraman izaba ari ya Kiraman okay aho ni fresh yawe rero harabura iki zayisohokamo inkuri yanje yawe harabura iki ngo uyikore harabura nyine kongera guti gisa guti gitabambo na nyine Arabura kujyamo nyine nkongera nkakina nkashyushya abantu bakongera bakamenya neza nkasohokamo nyine yanjye Niriye jambo rimwe risobanura tone Okay cyangwa ari sharp Niye kari tugira Mbese karite Karite igomba kuba ari nziza Ndabantu Nihe defugira. Defugira. Wenda ntuzaba inshuti ya bose ariko ujye usabana ntari. Defasuba hari umuntu yivugara defungira wenda ngira amahane. Niko njye numva ariko inshuti zanjye zimbwira ariko simbizi. Niho naganisha gaburira n'abantu bareba ikiganiro baraza kutubwira. Mu kiganiro ngira amahane niko njye numva bavuga ariko buriya wabona atari. Muruka kurwana ryari? Yego kurwana ni kera cyane nyiri muri primaire. Nyiri kera kurwana. Kera muri primaire. Nzabi na gatatu. Habye kandi banza atari kurwana byari nko gukina kwa kundi ukina nabana ngo turebe ko ndushi imbaraga. Sendwanye bakankubita nta muntu narwana nawe. Beruka kugukubita umute kugutura ryari se? Ko? Guturana urabize? Guturana. Tegana umuntu kamutura hasi. Nta nubwo byigeze binambaho ahubwo kunega nkagwa hasi nta muntu uheruka kugutura hasi oya kunura hasi gute se nkagwa hasi uri gusha se ukomeruka kugwa nyine naguye ku giti cyane kandi nabwo ni kera okay tugaruke kuri Kiraman ni wowe kandi uri busubize ibyo bibazo wowe Tony uri kumva ibibazo bivuga kuri wowe nuri uri bubisubiza ntabwo ibyo ntazi uri kumva ugiye kubwira umuntu utazi Kiraman wamubwira gute mu magambo make Kiraman uko muzi nyine igihe amaso yanjye yamuboneye igihe twatangiye kuvuganira ubwo hari ryari uko muzi ubwo hari ryari harya ni ryari umwaka washize ra imbere yuko akora ubukwe ariko oya nari muzi imbere muzi nyine urumva ahubwo kumenyana ariko kumenyana ni imbere yuko akora ubukwe
wamubwira umuntu gute rero no umuntu uhagarara kucyo yavuze bangu yo yavuze ikintu ubwo niba ari cyo nyene n'icyo aba yavuze ntago ari wa muntu uri bukuzana amandi manyanga ngayongeremo umubona hihe karite yumva abantu atitawe kuwari we yumva nyine umuntu hatita cyari ukubeshera umunyomoze Jewe nshingiye ku byo ndi kuvuga igihe twamenyaniye ntago muzi imyaka myinshi ariko igihe twatangiye kumenyana tuvugana nuko muzi nyine yumva umuntu hatitawe kuri uwo muntu okay umuntu udukurikiye ashaka ko umunsi kiramani yamusuye azamutekera akamushimisha ku isahani wamugira inama yo kumutekereye Sanasa kiramani kuva mubonye ko nzika ry'umuceri n'inyama n'ifiriti ubwo nibyo sinda mubona ry'ikindi kintu ni umuceri n'inyama n'ifiriti ariko nigeze kubona video ariko kurya niba ari noodles niba ari amakaroni nyine iyo nari umuceri kuri breakfast ubwo ari amakaroni cyangwa se amakaroni n'igitoki nibyo ngibyo muzarya haramutse hari umuntu ushaka gusaba service kiramani wamugira inama yo gukoresha akahega kuryo ihe approach cyangwa wamugira inama yo kubigenza gute kumusanga ahantu ari gukorera shooting kuko kukwita ababyo bishobora kudakunda cyangwa kugusubiza ni kuri shoot shateretse se n'abazi sare ibindi bintu bari mu bundo bura ni kuri shoot nibyo nabyo ariko buriya umuntu umamagara byo biraguye ko abantu bamagara ni benshi ntari giuhamagaruka nka nimero zigira nka muri veni zibari kukubwira nyine ubusa reka mbivuge gutyo noneho ukumva nyine ukaje ugira ngo akundi ndigwamagaye na yari kubimeze noneho ugategereza ko ukatunyungiye na muntu wabamagara na 7 nimero ngo bikunde n'abantu babyumve niyo mbu umamagara nimero ida 7 yawe biragoye ariko kuri WhatsApp wanyandikira bigakunda ko mita yo WhatsApp ya munya ni se izina kumwe wanse kuri about nyine izina mita saving izina ryawe nkaba ngo savinze kuburyo no yibongiye kumamagara byakunda urazabicurunga uzamamanya nicyo kuri WhatsApp nyuma y'iminsi nyingahe uhamagare ho bishobora gukunda nimero ida service ntabwo yamagara ngo bikunde nyuma wawe misiyo yo gutega kiramani umukobwa uri bumugushe umucyaha wamushyira umeze gute mana yanjye icyo kibazo cyo kirakomeye unabonye abakobwa bose bafata kimwe kavuga uti ngiye ndabizi kiramani iki cyana kimeze gutya nakibona aragitega amatwi nta mwana ubaho umeze gutyo wangusha ubwo yaba ameze gashemusa se keretse ari shemusa waje wiyihe icyo ukora nakamanika ko wundi utumane sawa keretse shemusa yumvisha kino kiganiro urabibona araza ku cyuma wacana ntago tebezura re aho ntago mbimu aho ntacyo mbiziho nta kintu wabi ngo nari namubonana n'umukobwa keretse abo dukinana nyine abo baba bari kumwe mu gukina hako ntabo kiramani ejo bundi hari post wakoze irimo amagambo yazamuye imbamutima z'abantu abari nayo tunasohorezaho mbere yuko wenda tuvuga kuri izo project zanyu ni iki ntekereza ko ngo bashobora kuba ntishobora kuba ari yo post buri ufite ifite comments nyinshi kuri Instagram yawe oya hari yindi hari yindi nize gupostinga bwa mbere postinga abana banjye ubwo yagize comments nyinshi na yagize na like yumba ari mu 25 23 ya indi kuvuga rero ifite comments zigera kuri 721 iravuga iti nshuti zanjye nkunda kandi mpoza ku mutima iyo mfashe uyu mwanya si uko mba nshatse kukuratira ibyo nagezeho ahubwo ni uko mba ngira ngo nkwereke ko iyo wizeye usubizwa nta kuri Imana itakura umuntu hano hari muri 2019 kuvuga washyizeho akazu gatoya gashaje kubakishijwe ibiti n'ibyondo ubona kadasakaye neza ushobora kuba gasakaje shitingi kuri slide ya mbere slide ya kabiri ushyiraho amafoto ya yanzu yawe ya Norvege mu gikoni inyuma n'imbere noneho uravuga uti ariko ino foto niyo uwo munsi iyi nzu yubakwa ibanza muri Uganda umugore wanjye Umuhoza yabagamo
muri icyo gihe yayibagamo wenyine izo nzu mubona ku ruhande zubatswe inyuma niyo mubona mbabwira yavuguruwe suko yari imeze yari hanyuma yaho aho no kubona amafaranga yo kurya byari ikibazo gikomeye cyane kuko mu myaka itatu yahamaze nta na rimwe yariye kabiri ku munsi ariko yarakomeje aranyihanganira muri iyo myaka nta na rimwe namurihiyemo n'umwenda n'umwe ariko namuguriyemo n'umwenda n'umwe ariko yaranyihanganiye muri iyo myaka muri iyo myaka nta na rimwe nagiye kumusuramo kubera kubura itiki ariko yaranyihanganiye yarinze isezerano twahanye ry'uko ejo kubaka ataje gushaka aje kubaka ataje gushaka nanjye nubahiriza isezerano namuhaye ry'uko nzamuhesha ishema nzamukundwa akaza kandi nzamubera umugabo w'ukuri nukanda gato urabona hirya iyo asigaye abamo noneho gusa nta makuru menshi nshaka kubaha kuko mbwira bumva gusa impamvu mbivuze nuko hari umureze wakati inshuti yanjye ngo nimbwa ntacyo yazamugezaho ariko yaribeshye cyane kandi azicuza kuko guhera ubu imana imfashe izancuboze mubonere igishoro gusa nibinanira ndamuha akazi kandi keza hanyuma wowe uzicuza bitanatinze kandi nawe niba ubana n'umugabo muri guca mu buzima bugoye ndagira ngo nkubwire ibi bikurikira icya mbere mukundane nta buryarya cya kabiri mwubahane cya gatatu umugabo atinye umugore we n'umugore atinye umugabo we wowe warashatse kumbona uri kugenda wikiriza ibyo nuko numvishe amagambo yavuze ari amagambo meza muterane ingabo mu bitugu buri munsi jya wibutsa umukunzi wawe ko ari we byiringiro byawe ariko hano hari umugabo washakanye n'umugore akunda kumubwira ngo ni wowe byose byanjye ageze mu rugo asanga umugabo nta kintu na kimwe agira undi ati se ko wabeshye wagiye mbeho ngo uri umukire ni ye arakubwiye ko ari wowe byose byanjye ati nta kindi kintu ni wowe byose byanjye waburana iki icyo byakubwiye gute sinahoraga mbikubwiye ko gafirime nzagakora cyane iyo ricyabikora rese urambaza sinakubwiye ko niwe byiringiro byanjye mfite ubutunzi budasanzwe umwana akajya agira ngo ni mitombo umwana akagira igihe cyo kuza gusura agasanga muri geto wa nayitiye nabwo nta n'ikintu se uyu munsi ntiturya ati kandi ari wowe byiringiro byanjye ese ati byageze biteshira ati bansoye mu nzu ese kutishyura kandi ari wowe byiringiro byanjye urumva aravuga ati icya karindwi iteka ujye wibutsa umukunzi wawe uko umukunda icya munani uzakunda umuryango w'umukunzi wawe nk'uko ukunda uwawe iki ngiki kiragora icya cyenda ntuzagire ibanga na rimwe rishe umukunzi wawe icya cumi iteka uzahore werekana impinduka mu rukundo rwayo ndetse n'icyizere cy'uko hari icyo muzageraho murakoze yanditse bibiliya byandikanye agahinda birumvikana ikintu cya mbere nshaka kukubaza iyo nshuti yawe wayiboneye akazi cyangwa wayiboneye igishoro biri gukora iki acuruza iki akora ibintu by'amakofi ni umuntu usanzwe ni umuntu usanzwe wo muri sinema uwamwishongweho ni umukobwa se cyane umuntu ni umugore w'ahubwo babanaga nko muri bwa buzima nabanagamo na shimusa muri cya gihe akanyishongoraho barabanaga noneho umutipe ni akazi mbibiri wumva yari mwiza abatipe bamutamo atangiye kubona ko ari gutangira kujya ahahera urugo umugabo yavuga akamubwira ko nta kintu afite kuvuga kubera ko ari we uhaha nta n'ikintu ndetse azanamugezaho ahita umugabo avuze nyine asakuje ati niki ngaho nimba ubona ntacyo nzakugezaho wicara aha ngaha njye kuguhahera tumu uhaha wahera ndi wowe kurimbwa umugabo avuga ati ntabwo nabana n'umuntu nyitimbwa nyine ntabwo nabimbwa y'umuntu muzima
kwitagendera cyaje umukobwa yumvisha ameze nkaho mu buhoye nyine ngo kwitagenda ariko umugore yavugisha gukuri Tony wabana no mugaba ari umuhahira biragoye byo Nyene ko cyumva gushaka kubeshya akubeshye cyangwa akubwiza Okay Oya rega ndongora nitungira gora Uwo mugore yanze kuba ndongora nitunge Niba se yari ndongora nanunge uragira ngo bigende bite Iyo umugabo ari kugutunga muri ako kanya we nacyo uri gukora Rika waba ari umugore wundi ari umugabo hanyuma kuki muhuza ni jambo ngo buringanire iryo jambo riryo ni nago nari Ah buringanire ubaho ku mugore no mugabo wundi Okay byiza ubwo nimba ruko bimeze nubwo nako naba ni imana ntago yabaremeye igihe kimwe Okay ngiye nubwo nabasha kujyanda standard Ese ko ngaruka nkibuka ko mu mwarasezeranye kuzabana mu bino mu byiza kandi mugafasha Ya nta muntu nzasezerana nawe kubana mu bibi tuzabara mu byiza Ndacyabona izindi mpamvu risingo ndashyari bwo kubonize nso gukene yaturiraho ko nyene wa mugabo tuzabaho mu buzima bubi aza tuzabana mu byiza ariko nta umenye aho biva Tony akuruka ko nge nashatse umugoranye ufite note y'ibihumbi bibiri my dear ufite tuke bibiri bishyashye na nabitsinze bishyashye nabitsinze uri mu ikofi ubwo ni igihumbi cya kera bibiri byari bitaraza bibiri byari bitaraza byari bihari byari bihari uzi nakubwira ko ari umwana kumva abuze bibiri byari bifunze gutya mu hano mu ikofi kumeze bino bifunzemo gutya byo byari bicyashya none ko nashyira amafaranga kuri telefone kwe nge nazamo gutya yagiye ko yamanyashiremo ndagusubiza nta kibazo aragusubiza mizero araya bya bino te byose ngo ne ari ubyanze byari bizinze gutya ari bishya ariko ari bishyashya ariko bibiri bye mukene biba binasa nabi Ibyanjye byari bishanze. Ubona ibyanjye ukabize. Umukene. Bitsinye mu gutse. Byari bimaze mu gihe kinini naranze kubikora nyine nzingu. Ubu ati iyi ni saving nari zigamye. Yes. Icyo gihe na. Ushaze mu gutse. Icyo gihe nabwo iryo joraza. Iryo joraza twari mu muceri n'amashu. Nase ngenda mfite ikibazo. Icyo gihe cy'umuceri cyagoraga 170 ndabyibuka. Ishu y'ijana n'ishu mugora abantu baguraga ijana. Nyine yaje gute. Yaje se kubera bibiri. Oya, yaje Yaje wabo bamaze kumenya ko twite. Barahumiranye njya ku mugabo wawe. Niho tuza tubana gutyo. Nari mfite 2000. Njya no kubyara ndabyibuka nari mfite 2500. Nani sogisi ry'umwana ndagura. Sayo rumba to. Izo struggles zose nzicamo. Madam arambira ngo sheri byibuze basi bwa rimwe nk'umugabo. Ugerageze nze kuva hano nambaye agatenye nk'umuntu wabyaye. Mfite naraje ndakubita hepfo ruguru gitenye ndakibura. Ndavuga ati basi ndaza kugerageza uze mu gatagisi nari nadinze umuntu wabyaye basi mbabarire nyine. Binarabyemera umuntu kumuzana kitenye cyumba 15 nakibuze warakibuze narakibuze madame ataya babaye nyine ndavuga ati ndabyo byakunaniye ara byananiye ariko aragumira nyihanganira abana nanjye imyenda y'umwana uzikuna yiguraga ni utante wanyereza gutwenda dutatu ndakanyiza imyenda ingahe ndayikusanya nyine ngende ibimyenda narwo nayiguze nuko ngo nyine tugeraguze imyenda nyine guko ndutwenda ati nabyo byakora nabika bibi byawo urukundo nabizi yaba ari nka ishuri kubibwira ayishu muzanye gute atirigweje none nga rose ibirari gise eh bibiri byanye birashaka kuza byungutse shakira abantu bajye bakwizera urabincubije ni sheke sho nyabakiresha ariko mara yanye icyo gipapuro ngo na amafaranga iki nta amafaranga aha urumva n'igitenge cy'amunaniye none se ko yabyaye yaje kujya bugande gute sasa kubyara rero nyine ndi kwarabanye tubana muri ubwo buzima twaga muri chambre tukeneye bikora nashizemo ikirido cy'ubururu kigena bagamo nabaga kwa Marite mugeramo amezi menshi y'inzu rero biza kuba ngoma ko batwirukana nyina ukagishobye kumwishyura nchako duce nyine ngushaka telefone rwo twagiye kwa mama mitwaga mu mapiri tugenda kuba mu nzu y'icyumana sare ko najye nyine biraho noneho atari peri w'umurundi kazi mu mapiri izo ni ubuzima burugenda buranga burundu none nagengeramo abantu madeni n'iki byose ukagibona umuntu araje asohoye televiziyo mu nzu nyine umuntu akazaga ndabyuka icyo gibazo gusohora televiziyo mu nzu mabuko yicaye aho ngaho yababawe be nagori nago bayisuye mu nzu ahubwo njyewe naje kuyisora mu nzu njye gushaka umukiri wigura ngo ngire ideni nishura
ndamubona nasaza neza neza yitabaza mama we tumugabanya abantu me yasaza tibyanyize gute aza mu rugo ndebera narinje ibyama uko naramutinye narayitare namwe namucuza assalamu alaykum aransubiza mita ne televiziyo vugana n'umukiri arayijyana cyangwa hanze ariko ndarinda ngo n'ibintu nangiye gukorana n'icyo biza kwiranga noneho n'izo nawe tumugeza amezi menshi nkumva natukeneye kumwishyura n'iki byose nibwo nabwiye madame namwe ati noneho wowe ugiye guhamagara mama umubwire yuko Yannick wamubuze umubwire ko wamubuze ndarinze kuza ahita guha igisubizo kuko mama yageraga amazina ha numvaga byanze bikunze ahita duheza inzu tubamo mama wawe mama wanjye yari afite amazu nyine afite n'andi akodesha nabaye tubyanze kuza tubiza inzu ikintu yese mubwiye yese mubwiye ati ngwi nani Buganda tekamye ngo ngi Buganda cyayo nakunda inyirizo dukora iki abagiyo ubwo nese afata ibintu byo muzu nayo ndabigurisha ndetse njya gukoma ngo kwa nyogukuru wanjye saa sita z'ijoro hanyuma nari ati rero urugo rwarananiye ndagarutse kubahanga mugire mu nzu mu mucumbikiye urikumva mbaye aho ngaho gukubitiriza gukubitiriza ndahiga madamu uti imyaka itatu ibishize najya kumusura ko bahise bafunga imipaka icyo gihe na paka zahise araza washiragamo igihumbi kivuga alo umeze ute igihumbi kikaba kiragiye najya mara nk'ukwezi kose naramuhamagara guhamagara hanze byo wagombaga gukoresha inite nta paka arambwira ati waje kuna aha ngaha nahise ntabwo naje kuhagota imyaka itatu utaraza kunsura no kumpamagara kwawe umeze nk'aho nyine rishi ntagaruka umuntu aguhamagara nyine nta bushobozi amafaranga icyo gihe umuntu yangwa kinwaye nakikuheza mukakiryamo urabizi ko murya rimwe ku munsi yajyanye n'umupeti yajyanye n'abanagara umupeti iyo nzu yabonaga na postinze niyo babagamo nayishyuraga ibihumbi icumi yagezeyo n'abamama nyine barakorogana nyine nawe umva mu bavandimwe bene wabo n'iki dungura kuhaba nyine we umva baramuboneraga kwa kuntu yabaga yitonze sinzi niba ugomba kubatekera abantu ajya muri cumi na bangahe bose n'iki arambye ati birananiye kubana n'abavandimwe bawe rero kuko bose bitabaye icyaka ari njye basi ngo ntabwo ahantu yajyaga ni mu rugo nyine kuko yari afite umwana mutoya fata inzu ku ruhande ashaka akazu k'ibihumbi cumi n'ibihumbi cumi kari akazu aba ari kabamo kuri ukabona rero buriya rero barakavuguruye harimo imyenge yabagamo nyine yakambwira ngo habagamo imyenge noneho hejuru hari amabashi twe tubyita amabashi mu nkambi umuyaga wazaga nyine cyangwa imvura ikagwa amazi ajya gusanga mo imbere urakumva nibwo kukabamo n'iki byose nibwo yambwiraga ati rero ahantu ndabona waje kuhanjugunya utarahankura nzatamenya kutakira umugabo wanjye ndavuga ni ntabwo yubaho yabikubwiye ari mu kwa kangahe hari mu kwa kabiri ntabwo ati rero mu buzima bwanjye nta wundi muntu umvaga azaba umugore wanjye nari narahiye ko nawe umuntu uzaba umugore wanjye uretse shamba ndavuga kandi rero ndahiro narahira imbere y'imana ngomba kuzayisohoza nibwo natangiye gukubita byatanye kubita ibiraka bya bino ubona nyine nkora buri munsi byatangiye uwo munsi icyo gihe se wakoraga ibiheberaga by'amafilimi wari waratangiye filime natangiye filime ejo bundi 2020 ubwo byabintu ari byavuga byavuga natangiye amafilime ndakubitije umugore wawe mwabyaranye uki na filime n'ubundi oya twabyaranye umugore wawe kabeza 2014 gutyo na gatanu agenda i Buganda 2019 natangiye filime 2019 yaragiye ko yagiye nko mu kwa kabiri gutyo ntangiye filime no mu kwa munani kuki twishyiramo ko ibintu biba ari ibya kera cyane njye numvaga ari nk'ibiboro byazamutse vuba cyane pe n'ejo bundi ko njyewe kubona nyine nzamuka nyine bitangiye 2022 nibwo bitangiye gutangira gukora ku duceri nibwo nakubitije navuga niyo sasa umugore wanjye niba amaye ikintu cy'uko njyana nawe ukuntu tumeranye icyo tuvuze dukora icyo muri yawe kuko nyine yari guhita avuga ati toka ndabaga niba ntabwo nta wundi muntu nashaka mu buzima bwanjye utari shemuza bise fayiti ndarwana filime myinshi ndakora nkajya nkorera kampani zingahe zinyambuye nk'ihangane n'ibindi byose ngo aho udufaranga dukeye ntitutekere nibwo nese mubyo ati ngaho ngwino araza ariko nubwo yanaje nabwo yaraje ubuzima busa nk'umeze neza birongera baradukubita turongera gushyashya no gunyira abantu banyamburaga ndavuga nta muntu uzongera gukorera rero mpita mfungura cano yanjye mpita nagira kwikorera nabwo urumva kwikorera n'amafaranga ufite fayitinga ariko ndihangana aribyo nakubwiraga igihe abantu bajya bavuga ngo isaha izagera ngo isaha yanjye iyihe maze imyaka ingahe ndi kwirinda ndi kuburara nkabwirirwa kandi ari igihe n'iki tizagera tu kandi nimuvuge ntahamya nashidikanya ko navuga ko ndi mu isaha yanjye niyo mpamvu ubona nyikoresha neza kuko ijwi ibuye rishobora kunshirana niba ari ibyo nanjye isaha yanjye izagera baga bantu rero uwo muntu waburaga 2025 by'iyo nzu icyo gihe nkagira mu mezi angahe sinkubeshye umumama arahamamagara kandi bimeze gukina gutya kuko nabona biri fagiti ari ku mezi ibintu bifatika nkayamuhereza nkumva nta kibazo nkamuremera cyangwa mba narinze ayo ngayo dore kumva kandi icyo gihe yabaga ari amafaranga nsabwa kwishyura inzu y'abandi ukwezi
bikanga bikagorana rero n'imavugiye kano kanya nyine nyine nzinzara nzinzara bya atari ko hari giye mugurangije umwana we wabwiye ati ngarije ngo twaga dusonza ngo mama ngakama mu karita arimo n'isukari akama mu karo ngitarimo n'isukari umwana wangira cyabyibuka ibyo bintu ntagajya byibagirwa rero yumo mama magaya kambira ngo bana barashonje ndabyumva ari giye mbana afite n'amafaranga yaguza stade umbye ati umije amafaranga ngarumbi jana nzasha tingejo ariko ifite umuntu ngiye kuyaheza na muntu muragize umugisha wo kubona nimiranye nyina akamvugisha cyangwa se akamvugisha ndimo nimudu nziza cyangwa akamvugisha mfite amafaranga na mu bracing nagaruye mbanyahaye mba ngine tu nzinzara uze imana yarakoze kunkurira habi mu muryango wanjye zuko byari bimeze n'iki kanaye mbracing abandi ubwo nafata mu buryo kwani kugira mu rero ubwo buze matoni ntubu mukoze akarakaraka nabyo asa nebe cy'umugabo udashoboye oya umuteho umugongo wawe nurangiza ujya no mu nzara oya nagarire wowe nibyo kandi nakubwiye ngo igihe cyose uzahore wele ku mukunzi wawe ko uri ibyiringiro cyangwa se ko hari iterambere mu rukundo kari cyuzageraho niyo ngo ari n'ukuntu nyine umukobwa nawe amugani ubutana mwereka nyine ku byanze bikunze bwa nubwo nabaga ndi umukene umugore yange yabaga bizi ko nako ntageze ntabwo yajyaga mbona mu buriri ndyamye naragendaga nyine tu nishaka muri icyo kiraka cy'ubuyedi ko nakoraga n'ingizi ukora n'ubuyedi nk'amezi umunani n'ikiraka cy'ubuyedi nishaka ikintu ariko nagiye kugikora arimbwo yavuga ati nubwo turabakene ariko umugore wanjye ari kunyereka ko hari iki umugabo wanjye ari kunyereka ko hari icyizere cy'uko bishoboka ibyo nakubwiye nanditse ati uzahore uri umugore wawe ibyiringiro by'uko akorebe inzobe muri kare akazi oya ariko se kuki wumva mbona inzobe ubu iwe biragoye kuko rero ariko se toni ko mumbonye vuba mwese muzaho navuye inzu nabonye ubamo amafaranga yose ni aya filime aya filime na host mugira amaji aya filime na host nda hosting ngana kina filime hari ibindi bintu mwari mwambonamo hari cyo mu host ni umuntu ukora iki umuntu hosting nyene mu ubona ubukora iki n'ugo hosting nyene hosting ibintu bitandukanye ko na website ziba zi hostinze hosting mu ma restaurant na ma bar atandukanye ugakora miki se kubu hari abantu bakagukurikira Kabuga bati tujye kwirebera toni. Tujye kunywera ahantu tonari. Biraba bikabashimisha. Bikinjiza no muri ako kabari nako kabari kakaguhemba. None si banga bari irihe kuko si buri muntu wese wicara ahantu abantu bakamukurikira. Ibanga bisaba nyine kuba uri sociable. Niko ngiye mbitekereza kubuziranye n'abantu, kuba abantu nyine ushobora kubakomveka bakemera. Ufite umuntu akantu kamahane gakeye. Eh na ubwo samane wawe bizana mu kazi ni wowe yasize mu rugo tubwire toni umuntu ushaka kugufollowing uko nari karumva yanyitwe wowe biragoye wayanjye ikintu kimbabaje rukuntu kiramana bivuze ngo uyu we biragoye kandi kuba umuntu asa neza no kuba umuntu atakiri mu rugo wavuze ngo gahunda za nkwakwanya nitunge ntabwo umuntu yavuye kure umuntu ava kure agasamu yigaragaza nyine ko iki kintu atagikora katarakandongora ntabwo ari ndongora ni ntabwo ni ndongora ni tu kavuze ni humbi ko ni ndongora nanunge pe agakira wowe n'ukorongora kana nyine eh niko twavuze eh no zugo ngo ngiye ngo nago nawa mu rugo n'imavuze ngo biraguye nyine ariko nyine ndashiba imana nange ubu ngubu ukomeze gutse nange ariho navuye mavuze abantu ntago bana bipfa kubyemera kare tuzakora ikiganiro ubutaha utubwire nawe aho wavuye tunasabe n'abantu muri comment bumva babyifuza kumenya Toni nawe urugendo rwe kugira ngo uyu munsi abara hari umukobwa ushikamye akimaze gukina muri filime nziza ziri no ku rwego rwiza ari kumwe na bakiramani bari gupanga project mukinira mu nzu ye afite n'icyo cyizere umuntu yubaka business nyine ahantu tujya gukinira twahisemo yirukaze n'uba nyine bari yadanje nyine nahisemo kuba ahantu heza kugira ngo hanyinjirize naguha kode nshya nshobora kwirinda kodesha ngo gukonsoma oya shara twishuza ntago ha nkoso ahubwo nge nahisemo kuba ahantu heza kujya no hanyinjiriza amafaranga ariko nibyo abantu imibare ni fresh bora nshobora kuryama amafaranga kinjira for sure no se nge ndishobora ko ushobora filime abantu bakinirira bashobora no kumushyurira inzu eh hari filime n'abandi yanyishyuriraga inzu
Namaze nk'amezi nka ashobora gukinirwa amafilimi atandukanye. Eh, ntukanda akinirwa atandukanye. Sina akinirwa atandukanye. Nase The Visitor nakinanye na ngenzi, si twakinira iwanje. Nase My Heart ni kinini iwanje. Love is Blind so si kinini iwanje. Hara dukinira ari iwanje nyine na Chris niwe. Yes, ko bya bintu biri serie. Menyana n'abastari birimo inyungu. Gorata. Nuba filime zimwishura filime we cyareba. Filime zinyishurira inzu. Nuba filime zimwishura filime, filime zimwishurira inzu wamugani. Nayo mvugishije. Refresh. Social media zawe ni izihe tunagukurikije tunawe wamugani. Uwo mukobwa utuma tujya mu kabari kunywa yacu ngo nuko hari. Kuri Instagram ni Tony Wase 25 no kuri TikTok. Kuri Snap yo ni Tony Jess. Na YouTube ugira? YouTube ni Tony TV. Muzatangira kubona nyine bigiye gutambukaho vuba. Very soon. Kira, tugushimire rero turimo tugana ku musozo ni kibwe wabwira abantu bari badukurikiranye. Wowe social media zawe zirazwe muze twakwirirwa tuzigombwa. Mane bamera umugisha. Kandi ikintu nababwira yuko ibibazo byose biba bari gucamo waba uri kubura akazi ndabizi akazi karabuze muri ino minsi waba wenda umugabo atari udafite akazi wenda ngo abana babashe kubahaza kuko nimba ikintu cya mbere kibabaza ni ukubona abana babe batari kurya ngo bahage ibyo bintu ndabizi birababaza ntabwo ariko bizahora njyewe sinzi n'uburyo ubona ubuzima niberamo niba mu buzima nimba aguze telefone nyikwereke ko nayiguze ntabwo mba nyikweretse kuko nyine nshaka kuyikwereka kuko nyine nta nubwo biba binashimisha ahubwo mba ngira ngo just wa wundi wiheba kuko nyine nabanje kubereka ubuzima naciyemo barabizi nyine ko nababaye nanjye mbagira rero mbereke nyine ko wa muntu sinawe wajya gura bibiri byo kurya naha yageze noneho natwe birashoboka nicyo kintu mba mbereka nyine ni iki success yanjye ni iyi ngiyi mwikwiheba gusa rero nicyo nababwira rero niyo mpamvu ntabwo njyenze mbikubwira ku murongo wikwiheba nakwereka nyine kuko udakwiye kwiheba ko ngenda urugero rwiza gukoreka kudakwiye kwiheba rero ubuzima bwose uri gucamo inzara zose uri gucamo akazi uri kubura ndabizi hari abarwaye ari mu bitaro hari abarwaje hari abavandimwe bawe bafunze hari umubyeyi wawe ufunze hari urubyiruko ujya gushaka akazi ukakabura ariko ntabwo ari uko bizahora bro ntabwo ari uko bizahora mama ntabwo ari uko bizahora papa ntabwo bizahora mushiki wanjye isaha yawe njye nizera nyine ko imana iduhereza umusaraba twabasha kwikorera ibyo ubona byose ducamo niko imana ibizi ko nyine twabasha kubyikorera rero nudahaguruka ngo fighting nyine ugumye urwanya ugende wihebeye n'uwiheba ntacyo uzabona ariko nubona nyine ko udakwiye ubundi mvuga ijambo rya nyuma kuvuka uri umukene ntago ari icyaha pe bizaba icyaha n'upfa uri umukene ni akahe kajambo gashya wize muri iyi minsi biri ku mbuga nkoranyambaga Tony ubwo Philippe tayigire kuri ibyo napfa cyane biramureba nicaye ndize kabisa kandi nsigaye numva ndi mu marembo Imana arigisha cyane ni rihe jambo wize mu kunkoranyambaga ku mbuga nkoranyambaga muri iyi minsi ibiri ishize ku nkoranyambaga ziri kuntera ubwoba cyane urupfu rwa Vava rwaramahamuye urupfu rwa Vava rwaraguhamuye yewe ni ijambo nize ni enough is enough igihe cyawe kizagera kirama navuze ngo igihe cyawe kizagera wowe wiza ko nkibagiwe di sinzi akanya kajambo bavuzemo aho kari na fizi nafu nako nakize kasap ya sap tuni kasap akavuga iki kandi wari ugiye kudusobanurira wakinyine aba nakabonye gusa ni uko nzi ko nyine nzajya nkakurisha ahantu mbona ari abantu bamenyereye kikumenyera tumubwira uti we ibyo ukina nabyo ntabwo ubizi asapu enough is enough bro kuko nakize Tony abagabo batabasha kurongora abagore ngo banabatunge asapu sandongora ni itunga rikareka birababaje ntuzi kurongora ntuzi guhaha ufite amafaranga ntuzi na kayi ariko umuntu ushobora kuba utazi no guhaha ariko ugiye ufite kayi ufite n'urukundo nabyo birashoboka urukundo se bararurya ubwo asapu tuyite nka gasopu aho urukundo ntabwo barurya ariko na none abagabo tubahaye gasopu asapu ntabwo urukundo barurya reka mbashimire rero ngusengera nawe niba ibihe byawe bitaragera
Imana ikube hafi kugira ngo bizagere wizere kandi ukore cyane ubwo the show is live nakagaruka dushimire Tony ndetse na Kiramani ku mwanya baduhaye umwe kandi mwaduhaye umwanya mureba iki kiganiro the show is live nakagaruka bye bye ciao.